Umwuka wawe wera uzi ibitunganye bihabwa abana bawe, abe ari we ujya uyobora ururimi rwa buri wese uzajya wicara kuri iyi ntebe atambutse ubutumwa bwiza bw'ubwami, yaguhora ku ngoma Imana. Uru rukubane natwe, uru rukubaha ahantu, uru rukubaha ahantu nyir'ijuru n'isi, ukomeze kuhabana natwe kugira ngo uturinde kuzana amarangamutima yacu n'ibyifuzwa n'imibiri, ahubwo umwuka wera tuyobore kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Urakoze byiringiro by'amasezerano Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru, uhaye icyubahiro kuko uko wahoze nyiringabo Imana, uko wari uri mu gihe upfa kuba utwite. Niba uzi yuko utwite, ambara imbaraga zo kubyara, uvuge uko byasukwa ariko kose, ububabare uko bwasukwa ariko kose, nzabyara umwana muzima. Kuko niwanga gukomera ubyara umuzima, ni hahandi n'igipfu uzakibyara. Amen. Turi mu gihe kibi gikomeye cyane, abantu bafite inzitwazo, ntabwo tugisenga. Korona yabaye korona, ariko uzi korona inyuma yayo hari iki? Uzi korona iherekejwe n'iki? Uzi ikizayivukamo ari igiki? Kunaniriwe mu gihe wari ukwiriye guhagarariramo, ko murimo gutsindirwa mu gihe twari dukwiriye kuba turi maso, ko ari igihe turimo kureba kuramukwa kw'isi, ko turimo kureba ibyanditswe bisohora, ukaba udakomera, ukaba udahagarara, ukaba udashikamye mu kuri kw'ijambo ry'Imana, ukaba wongera gusubira mu byanyuma bikena umumaro, ukaba wongera kuva ku rufatiro. Yo Yesu aturengere cyane. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Nimukomere bene data. Nimukomere muhamagara Imana. Nubwo isengero zitahaba, umutima wawe ni urusengero. Aho uri ni urusengero. Ubwawe uri urusengero rw'Imana isumba ijuru n'isi. Nta rwitwazo twari dukwiye kugira mu gihe nk'iki, ahubwo twari dukwiriye gushyira ubwoba, twari dukwiye gushyira amanga, twari dukwiye gushyiramo imbaraga, twari dukwiriye guhaguruka tugahagarara tugahamagara Imana, kuko igihe ni iki. Komeza usome mwene data. Muziririza iminsi n'amezi n'ibihe n'imyaka. Turarwana intambara yo kuziririza iminsi. Ntabwo ku cyumweru tugisenga ubu rwose, ubundi mu gihe iki n'iki twabaga turi masengero, kuwa gatatu yabaga ari umunsi wo gusenga, cyangwa kuwa kane, cyangwa umunsi mwagerya sinkuzi, ariko none ibi bintu byarahindutse. Ntabwo dusenga iminsi inshuti z'umusaraba, ntabwo dusenga icyumweru, ntabwo dusenga uwa gatatu, ntabwo dusenga inyubako yuko batubwiye ngo tutazijyamo. Dusenga Imana ya Israheli isumba ijuru n'isi, dusenga Imana idakingiranwa. Yesu ahimbazwe cyane. Iyo Pawulo yahamije aravuga ati nubwo ubu ndi mu buroko ndaboshye nibyo koko, ariko ijambo ry'Imana ntiribaho n'iminyururu. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Nta kiduhagarika gusenga, nta kitubuza gusenga, keretse wowe kuba n'ubundi bitari bikurimo. Niba n'ubundi warasengaga amateraniro utarasengaga Imana, uzatsindwa nabyo. Ariko niba warasengaga Imana isumba ijuru n'isi, iyi jambo ryayo ntiribohwa n'iminyururu, ntabwo wahagarika gusenga muri wowe ngo abishobore. Amen. Oh Yesu we. Ndatinya yuko ahari byo nabakoreye naruhijwe n'ubusa. Ndabinginga bene data, mumere nkanjye, kuko nanjye meze nkamwe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Uwo ni Pawulo yabwiraga Abagalatiya ati mfite ubwoba, mfite ubwoba kimwe nuko natwe turabufite natwe. Keretse utarasenze Imana, keretse utarahagaze imbere y'itorero ry'Imana, keretse utarabwirije ubutumwa bwiza, uwo niwe usinziriye, niwe udafite ubwoba. Ariko uwakoze umurimo w'Imana, dufite ubwoba yuko ibyo twavunikiye byahinduka ubusa. Dufite ubwoba yuko abantu twasengeye baba barimo kubivamo. Duhagaritse umutima. Yo Imana ya Israheli dutabare. Ariko Pawulo Pawulo arababwira ati bene data, nimukomere mw'Abagalatiya mwe, nimukomere mw'Abanyarwanda mwe, nimukomere bene data, Yesu ni umwami w'abami. Haleluya. Nimukomere nubwo bimeze bitya, nimukomeze muhagarara Imana, mukomezanye, mukomeze bene data. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ati nimumere nkanjye, nanjye ntaho ntandukaniye namwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Natwe nubwo turi aha tubakomeza, ntaho dutandukaniye namwe, dufite umubiri nk'uwo mufite, duhura n'ibibazo nk'ibyo muhura nabyo, ariko nimukomere. Icyubahiro ni icy'Imana isumba ijuru n'isi. Amen, amen. Nimukomere. Pawulo abwira Abagalatiya ati nimukomere nanjye meze nkamwe. Haleluya. Haleluya. Nimumere nkanjye kuko nanjye meze nkamwe mw'Abagalatiya mwe, nanjye ndababwira ngo mw'Abanyarwanda mwe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Mw'abadukurikiye mwe, nimukomere, natwe tumeze nkamwe, natwe turababara, natwe tuva amaraso, natwe turasonza, natwe tumeze nkamwe, ariko turababwira ngo nimukomere. Iki ni igihe cyo gukomera. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Umudamu yatwite ntabwo akomera kubera yuko ataremerewe cyangwa atababara. Iyo ari kunda yenda kubyara, ntabwo abyara umwana kubera yuko atababaye, ntabwo ari uko batumva ububabare, ariko kuko batekereza ikiri buve mu bisebye, ashobora kwihanganira umubabaro, ashobora kwihangana akabyara umwana we. Namwe bene data, nimwihangane nubwo turi kubise, nimukomere. Haleluya. Amen. Yesu arababarana natwe. Oh, icyubahiro ni icy'Imana isumba ijuru n'isi. Amen. Nimukomere. Haleluya. Amen. Umuririmbyi yaravuze ngo umwami Yesu niwe mugaba ku ntambara, ntabwo tuzigera dutsindwa. Haleluya. Turi kumwe n'Imana ishobora byose, turi kumwe na Kristo watubambiwe ku musaraba w'i Golgotha. Amen. Turi kumwe n'Umwuka Wera twasigiwe kutubera umufasha. Ndababwira ngo nimukomere, mwicike intege. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Mwihindurwa n'ibihe, Yesu ntahinduka. Haleluya. Yesu ari uko yarari, nk'uko yemeye akanyura mu mibabaro. Haleluya. Amen. Yabwiye abigishwa be ngo nimwe mwababaranye nanjye, nanjye mbabikiye ikamba ry'ubugingo, nk'uko nihanganye data akarimbikira. Ndakubwira mwene data unkurikiye ngo ihangane, komera, komera. Ibi ni ibise. Haleluya. Amen. Igise cya nyuma kibabaza ibya mbere, igise cyo kubyara kiruta imigendo yabyo. Haleluya. Amen. Urugamba iyo rukomeye ruba rugiye kurangira. Nimwihangane, nimukomere. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Nimushire ubwoba. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kuko niyo wagira ubwoba cyangwa niyo wabivamo, ntabwo bizabuza igikorwa gukorwa, ntabwo bizabuzwa icyagambiriye gusohora. Reka rero mbabwire ngo icyaba kiza kurutaho, komera, komera ubyara umwana muzima. Reka nkubwire ngo abagore b'abanyabwoba, haleluya, Amen. bicira abana mu batako, ariko ntabwo babagumamo. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Upfa kuba utwite, niba uzi yuko utwite, ambara imbaraga zo kubyara, uvuge ngo uko byasukwa ariko kose, ububabare uko bwasukwa ariko kose, nzabyara umwana muzima. Kuko niwanga gukomera ubyara umuzima, ni hahandi n'igipfu uzakibyara. Ndababwira bene data ngo nimukomere, mwihangane, nimwihangane duhagarare muri iki gihe gikomeye. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Kuko nutanihangana, nutajya mu ijuru uzajya Gehinomu. Imana y'abizera ihimbazwe cyane. Amen. Nutihangana ngo wumve ibise, haleluya, Amen. ubyara ubugingo, uzabyara Gehinomu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Abagore b'abanyabwoba niyo babapfutse iminwa, arajyaga babapfuka iminwa bakagundagurana, aramubyara yanze akunze, nubwo yamwica ntamugumamo, icyo gipfu kimuvamo, akarizwa n'umubabaro w'ibise, akanarizwa n'umubabaro wo guhamba uwabyaye. Agafatanya imibabaro ibiri. Yesu ahibazwe cyane. Amen. Kubera yuko yananiwe kwihangana. Ushobora kuba hari ibyo wanyuzemo ukihangana bikakubabaza kubw'agakiza, ukaba urimo gutsindwa n'igise cya nyuma cyo kugira ngo ubyare umwana n'umurebe unezerwe. Yesu ahibazwe cyane. Amen. Ndabakomeza mbabwira ngo nimwihangane, nimwihangane tugire icyo tubyara, nimwihangane agakiza kavuke muri wowe, ihangane ubugingo buvuke. Yesu ahibazwe cyane. Amen. Kuko nibutavuka Gehinomu izavuka. Nubwo bikomeye bwose, ariko ndashaka kubabwira ngo birashoboka. Niba hari abigeze kubishobora, hari abatubanjirije bashoboye ibi bintu, babinyuzemo, babibayemo, bakagira intambara bahuye nazo bakazinyuramo, natwe turashoboye kandi ibi birashoboka. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Kristo uri muri twe niwe uduha imbaraga. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nimwisuzume. Aho niho bitoroheye. Nimwisuzume murebe yuko bya bindi mwizeye mbese muracyabirimo neza, muracyabirimo, uracyemeranywa n'ibyo wizeye yuko ari ukuri. Hallelujah. Amen. Nimwisuzume. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Turabwira Abanyarwanda barimo kudukurikira n'Abanyarwandakazi n'abandi bose bashobora gukurikirana ijambo ry'Imana murimo kutwumva, nimwisuzume. Umurongo duherukiyeho mu Bagalatiya, Pawulo aravuga ati nimumere nkanjye kuko nanjye ntaho ntandukaniye namwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hallelujah. Amen. Nimwisuzume murebe mumenye neza niba ibyo mwizeye muracyabihagazemo, ibyo mwizeye muracyabikomereyemo, uracyabifitiye ya nyota nk'iya mbere, uracyabifitiye rwa rukundo nk'urwari ufite mbere ubyinjiramo. Nimwisuzume mbese ntimwiyizi. Hallelujah. Amen. Ariko ubu wa mubyeyi we aho uri ntabwo wiyizi, ibiba mu mutima wawe ntubizi wa mugabo we, imigambi kubamo ntabwo uyizi wa musore we, gahunda zawe wa mukobwa we ntabwo uzizi, ntabwo mwiyizi. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Hallelujah. Amen. Yo icyubahiro ni cy'Imana. Amen. Nimwisuzume kuko iki gihe turimo ni igihe cyo kwisuzuma ngo turebe yuko ibyo twizeye niko tukibihagazemo. Mwaba pasiteri mwe niko kwa kundi watangiye niko kimeze. Hallelujah. Amen. Yewe nubwo wazamutse ukaba umaze kuba bishopu, ukaba umaze kuba potire, ukaba umaze kugera ku rwego runaka, ukaba hari aho uvuye hari aho ugeze wa muvugabutumwa we, ukaba hari impinduka imaze kukuzaho wa muhanuzi we, yewe mwene data unkurikiye, ndimo kukubaza ngo ariko uracyahagaze kwa kundi, uracyari kuri rwa rufatiro rwa mbere, uracyari kuri rwa rufatiro aho watangiriye. Hallelujah. Amen. Pawulo yaravuze ati mujye muguma kwa nka kundi mugitangira, mukibyinjiramo, ukinjira mu gakiza. Yewe muntu w'Imana uhurikiye we, niko kimeze. Nimwisuzume, suzuma umutima wawe. Nubwo yenda izina ririmo kuzamuka, yo Mana we udutabare Mana Isiraheli. Amen. Icyubahiro ni cy'Imana isumba ijuru n'isi. Amen. Yo hallelujah. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Nubwo hari impinduka zirimo gukoreka, nubwo mu bigaragara bifatika hari impinduka zigaragara, nubwo hari iby'amaso y'abantu arimo kureba, ariko aho abantu batareba, yo aho hameze hati, naho hari iterambere rihari, naho hari impinduka ihari, cyangwa iterambere rigaragarira amaso y'abantu ryatsikamiye iterambere ritagaragara. Nimwisuzume, nimwisuzume bene data, nimureke twisuzume, tumenye uko duhagaze, tumenye uko tumeze, tumenye neza yuko Bikiri ukuri muri twe, bigifite isa, biracyafite isa, biracyafite agaciro, uracyabiha agaciro nka mbere. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Yesu aduhana umugisha. Ariko niringiye yuko muzamenya ko twebweho tutari abagawa. Ariko niringiyeho yuko haruguru havuze ngo nubwo twaba turi nk'abagawa, ngo ariko noneho niringiye yuko twebwe tutameze nk'abagawa. Ntabwo twebwe dukwiye kuba tumeze nk'abagawa. Abantu baba batureba, baba batatureba, ntabwo dukwiriye kuba tumeze nk'abagawa. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Waba uri umukire cyangwa uri umukene, erega burya ubukene bwo mu mutima nabwo ni ubukene. Yesu ashimwe. Amen. Kandi ni nabwo bubi cyane. Imana isumba ijuru n'isi ndetse ibuturinde muri iki gihe kibi gikomeye gitya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo nubwo twebwe twaba tumeze nk'abagabo, atariko twebwe ntabwo bikwiriye yuko dukwiye kuba tumeze nk'abagabo. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Igihe twaba turi bike ari cyo cyose, uko byaba bimeze uko ariko kose, ntabwo dukwiriye kuba tumeze nk'abagabo. Nuko ndasaba Imana kugira ngo mutagira ikibi mukora. Nuko ndasaba Imana kugira ngo mutagira ikibi kibagaragaraho bene data. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko cyane cyane ndasaba Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru, abavuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, abaza tukavugira ku maradiyo, tukavugira mu nsengero, tukavugira mu mago. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Imana isumba ijuru n'isi turengere, ntitube mw'abagawa. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Nituba batubwira basubira inyuma ngo bavuge ngo mbese uriya we buriya bavuga ibiki, nitube mw'abagawa. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twisuzume. Turi mu gihe dukwiriye kwisuzuma, tukamenya yuko bya bindi twakiriye bikiturimo koko. Amen. Icyakora si ukugira ngo duse n'abemewe, ahubwo ni ukugira ngo mukore neza. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ntabwo ibyo tubikorera kugira ngo twemerwe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ahubwo ni ukugira ngo dusohoze inshingano y'Imana yaduhamagaye. Ntabwo turwana intambara yo kwemeza abantu kugira ngo batwemere twebwe, ahubwo dushaka ngo Kristo uri muri twe yemerwe. Nubwo twasa n'abagawa, nubwo twebwe twaba tugaragara nkaho tugawa, nubwo twe twaba dusa naho tugawa. Komeza. Kuko ntacyo dushobora gukora ngo turwanye ukuri, keretse kukurwanira. Haleluya. Amen. Nubwo twebwe ngo twaba tumeze nk'abagabo. Haleluya. Amen. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Ariko mwene data reka nkubwire ngo nta kintu na kimwe dushobora gukora ngo dushobore kurwanya ukuri. Ukuri ntikurwanywa, ukuri ntiguhindurwa nuko waguhakanye, ukuri ntiguhindurwa nubwo wabitesha agaciro, nubwo bavuga ngo barokore n'abasazi bariya ntabyo babazi bararindagiye, no gukizwa ntikubaho, na Yesu ntabaho, n'Imana ntibyara ntinabyarwa, n'ibindi tukavuga n'ibindi byongeyeho. Reka nkubwire ngo ukuri ntabwo kurwanywa, keretse wowe ubwawe guhindura imyumvire yawe ukakurwanirira. Ukuri ntikurwanywa ngo ahubwo keretse kukurwanirira gusa, icyo cyonyine. Haleluya. Pawulo abwira Abakorinto ati niyo twebwe byagaragara yuko twacitse intege, igitumye mbandikira, niyo twebwe twagaragara yuko tuvuye mu mbaraga, ariko twebwe turishima abo twazamuye iyo bigaragaye ko bari mu mbaraga. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Gusa mumfashe niza aho muri, sinzazanywe no guca imanza z'imbabazi nke, ahubwo nzaze. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo no guca imanza z'imbabazi nke, ngo kuko yahawe ubutware. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo iyo tuvuga ijambo ry'Imana turivuga nk'abihohora cyangwa abasaba imbabazi cyangwa abinginga, turivuga nk'abahawe ubutware bwo guhamya Kristo ko ari umwami. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Turivuga nk'abagabo bo guhamya Yesu, kuko turabyizera ko turibo kandi twara. Tubivuga tubishiriye amanga, tudafite n'isoni. Niza rero sinzaze nca imanza z'imbabazi nke, nubwo nabiherewe ubutware, ngo ariko ubwo yahawe nubwo kugira imbabazi, nubwo kubiba imbuto nziza. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu iyo tubabwira, turabinginga bene data kugira ngo muhindukire Kristo nk'umwami n'umukiza. Turabinginga kugira ngo mumenye ineza y'Imana, mutazibuka kwiyorosa ijoro ryakeye. Umwami Imana abafashe kugira ngo tumenye igihe cyacu, Yesu atugirire neza. Haleluya. Ibisigaye bene data murabeho. Murabeho. Ibisigaye bene data, murabeho. Ibyo tuvuze nibyo. Ibisigaye inshuti z'umusaraba bari badukurikiye, murabeho. Mutungane rwose. Mutungane rwose, murabeho. Uwo ni Pawulo abwira Abagalatiya, Abakorinto, abana b'Abakorinto. Ariko noneho uyu ni mugeni ubwira Abanyarwanda, bene data murabeho. Ibisigaye ibyo narishoboye kuvugana namwe nyobowe n'Umwuka Wera w'Imana, ndabibabwiye n'ibyo. Ibisigaye murabeho, ariko hari icyo mbasaba ngo mutungane rwose. Muhugurike, muhuze imitima. Muhugurike. Haleluya. Ndashaka iryo jambo uko rimeze. Muhugurike, muhugurike. Umuntu nabahugura muhuguke, muhugurike kandi muhuje umutima. Haleluya. Mubane n'amahoro, kandi Imana y'urukundo n'amahoro izabana namwe. Mubane amahoro bene data, mubane mutaryaryana, mubane mutabeshyana, mubane mutihishanamo. Nimubikora mutyo, Imana y'amahoro ituye mu gihugu cyo mu ijuru ntabwo izabura kubana namwe inshuti z'umusaraba. Haleluya. Yo, icyubahiro ni cy'Imana. Amena. Mutashyanishe guhoberana kwera. Mutashyanishe guhobera kwera bene data, muhoberane mu rukundo mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Haleluya. Abera bose barabatashya. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'Umwuka Wera bibane namwe mwese. Amen. Yesu aduhana umugisha nshuti z'umusaraba. Tunejejwe n'Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru yuko itugiriye neza, tugashobozwa nayo kuvugana namwe ibyo tuvuganye namwe. Icyampa Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru ikabashoboza kuba mu ijambo ry'Imana, kurigenderamo neza. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge Umwami Yesu atugirire neza. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Mana ya Isiraheli ituye mu gihugu cyo mu ijuru, Imana y'abizera ishobora ibidashoboka, ijambo ryawe rirambwira ngo ntabwo waduteranyiriza imbere yawe murengezi wanjye ngo dusezerere amara masa. Ndakwereka abagaragu bawe n'abaja bawe bari ahantu hatandukanye. Mwami Imana nyaguhora ku ngoma, buri wese ushobojwe nawe kumva ijambo ryawe, reka byiringiro by'agakiza kanjye bigira umumaro muri we, rigira ibyo rimusenyamo, rigira ibyo ryubaka mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndafata mpiri imbaraga z'abadayimoni izina rya Yesu Imana mu mitima y'abizera, iyo myuka ndayifata mpiri imbaraga z'abadayimoni zise korona zigatwikira isi. Wa mwuka w'abadayimoni w'imbaraga z'Imana ya Isiraheli ziguhane, ziguhora ubugome n'uburiganya ukora mu bantu baremwe n'amaboko y'Imana isumba ijuru n'isi. Izina rikomeye cyane. Ndasengera abera bose, ndasengera abakozi b'Imana, ndasengera abadukurikira, ndasengera igihugu cyacu nyiringabo. Ndahamagara imbaraga z'Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru, byiringiro by'abizera mumanuka ubane natwe. Ndasengera byiringiro by'agakiza kanjye, Uwiteka Imana nyiringabo, ndagusabye umwuka wawe wera w'imbaraga, umwuka wawe wera uzi ibitunganye bihabwa abana bawe, aba ari ujya uyobora ururimi rwa buri wese uzajya wicara kuri iyi ntebe atambutse ubutumwa bwiza bw'ubwami. Nyaguhora ku ngoma Imana, ururu kubane natwe, ururu kubaha ahantu, ururu kubaha ahantu nyir'ijuru n'isi, ukomeze kuhabana natwe kugira ngo uturinde kuzana amarangamutima yacu n'ibyifuzwa n'imibiri, ahubwo Umwuka Wera tuyobore kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Urakoze byiringiro by'amasezerano Imana ituye mu gihugu cyo mu ijuru, uhaye icyubahiro kuko uko wahoze nyiringabo Imana, uko wari uri mu gihe cy'intumwa n'abahanuzi, uko wari uri Mwami Imana ituye hirengeye hejuru y'isi n'ijuru, ni kuri no muri iki gihe cyacu Mwami, nubwo bigaragara nk'ibikomeye, ariko Kristo uri muri twe ukomeye kubirenza. Niyo mpamvu nyaguhora ku ngoma Imana. Yo byiringiro by'abizera, tuguhanze amaso soko y'ubugingo, ngo bari mu buhangamura ibiduhangamye, unanize ibitunaniza, uca intege ibiduca intege, gamburuza ibitugamburuza, mu izina rya Yesu w'i Nazareti muzima. Oh haleluya. Mwami nguhaye icyubahiro cyose kuko kigukwiriye, uri mwiza kandi ugira neza. Ubuntu n'imbabazi zawe natwe none ibihe byose, tubisabye mu izina rya Kristo watubambiwe ku musaraba w'i Golgotha. Urakoze byiringiro by'abagukunda, mu izina rya Yesu wacu, amen.